Murakoze kutwakira ndagira ngo tubanze dushime Imana kubwo twemeye ko tugera hano. Uwiteka Imana ishobora byose kandi igira neza, ndagushimye kuko uri Imana ikomeye igira neza, uri Imana idukunda, uri Imana yaturemye mu ishusho yayo, kandi n'ukuri ntushaka ko umuntu uwo ari we wese apfaho gushaka ko yakwihana ibyaha. Uwiteka Imana, nkigera hano imbere yawe, Uwiteka wampaye ubutumwa kugira ngo mbugeze ku Banyarwanda bose. Aka kanya rero Uwiteka Nyiringabo, ndahageze kugira ngo nsoze umurimo wampaye wo kubwira Abanyarwanda ubutumwa bwawe wampaye kubagezaho. Ndagushimye, ndaguhimbaje kuko unyemereye aka kanya uyu mwanya. Reka nkubere mikoro w'ubwira ubwoko bwawe ubutumwa bwawe ushaka kubabwira. Urakoze cyane n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Uwiteka Imana yampaye ubutumwa bwo kubwira Abanyarwanda bose mu kwezi kwa karindwi muri 2007. Uwiteka Imana yampaye ubutumwa hari ninjoro ndyamye, ngiye kubona mbona turi mu isoko turi Abanyarwanda benshi cyane, buri wese yacuruzaga ibintu bye, buri wese ari imbere y'ibintu bye. Nanjye iryo soko nari ndimo gucuruza, umuntu wese yakoraga ibyo yishakiye, ndetse hari abantu benshi nabonaga, hari n'abacuruzaga itabi. Nuko tukiri aho ngaho twese, nagiye kubona mbona ikirere cyacu cy'u Rwanda cyose gihindutse amaraso menshi cyane, kandi ayo maraso yarateye ubwoba. Buri muntu wese wayabonye yahise yikanga, arashiduka mera nk'ugiye kwiruka, ku buryo byari biteye ubwoba buri wese abona ko bimuteye ubwoba. Nyuma ayo maraso avuyeho, ikirere cyasaga ubururu gisa neza, cyari cyeyutse ku buryo nta gihu na kimwe kiriho. Nuko mbona kuri icyo kirere harambuyeho umwenda wa gisirikare, urambuyeho ku buryo ikirere cyose cyari kizengurutswe n'uwo mwenda, nta kirere ubona uwo mwenda wa gisirikare mushyashya. Uwo mwenda abantu bose bawubonye bahise bagira ubwoba bwinshi, barashiduka barikanga nk'abagiye kwiruka. Ariko kubera ko hari mwiyerekwa nyine urabyumva, hashize akanya wa mwenda urazingwa uvaho. Umaze kuzingwa, cya kirere kirongera gisa neza, kiba ubururu bwiza. Ngiye kubona mbona mu kirere cy'i Kanombe nta misozi yari inkingirije, naraharebaga n'amaso mbona haturutse abaganga, abaganga benshi, buri wese yari ashoreye akagare ke kabaga karimo imiti, ibinini, inshinge, amapamba, amaserumu, mbega imiti yose ikora kwa muganga buri wese yabaga ashoreye ake. Nabonaga bari ku kirere cy'u Rwanda aho hejuru kuva i Kanombe kugera i Jari niho barenganaga, ku buryo buri wese yabaga ashoreye akagare ke n'imiti yariko nta kindi agamije gukora. Nabonaga ari uko bimeze. Nuko igihe ba bantu barangiye, Uwiteka arambwira ati, kamabera kamabera, biriya wabyitegereje wabibonye? Ndamubwira nti nabibonye. Arambwira ati, dore biriya byose ubonye ni ibitegereje Abanyarwanda. None tangira umbwirira Abanyarwanda, ubabwira uti, dore Abanyarwanda mwihugiyeho, Abanyarwanda murishakira siranse z'amazu, Abanyarwanda murishakira siranse z'amamodoka, Abanyarwanda mwishakira asiranse z'imitungo. Ariko mbwirira Abanyarwanda uti, nimushake asiranse y'ubugingo bwanyu muri Yesu. Kandi mbwirira Abanyarwanda uti, nta handi ubuhungiro buri keretse ku Uwiteka. Akimara kumbwira ayo magambo, umuntu twavuganaga sinongeye ubwo kumubona, nahise nkanguka numva ahantu narinda ari kuwo twavuganaga bintera ubwoba, mbanza guhangayika ndavuga nti, biriya bintu uko biteye ubwoba natinyuka kubibwira Abanyarwanda, ahari ntibakeka ibindi bintu wenda ko hari undi muntu tuba tubivugana, byanteye ubwoba. Ariko igihe cyarageze, Uwiteka agahora binyibutsa ati, nta wundi murimo naguhaye gukora, ibyo nageragezaga gukora byose byarangaga, ubwo imirimo yanjye yari yaramaze guhagarikwa kubera ubutumwa Imana yambwiraga iti, ndashaka ko uzankorera, ariko sinibaza umurimo nzakorera Uwiteka. Ariko uwo munsi nibwo Imana yampaye uwo murimo, kuko nari imaze iminsi
kibiri ndi mu masengesho ndi mwombaza imana n'imana ni kubera iki ntashobora kubona icyo gukora ngo mbeho kandi ibyo byose byabaga n'ukuri mfite abana nta kintu cyo kubaha mfite ariko nkavuga ngo mana ni iki gituma abana banjye bicwa n'inzara kandi mfite amaboko ariko uwiteka kansubiza kambwira ati ndashaka kuzankorera ntabwo nshaka iyo yindi mirimo yindi ushaka gukora ndashaka kuzankorera umurimo wo kubwira abanyarwanda ubutumwa ariko sinari nakamenya ubutumwa ubwo ari bwo ariko uwo munsi nibwo Imana yanyeretse icyo gukora arambwira ati bwira abanyarwanda ubwo butumwa uyu munsi rero nukuri abanyarwanda niba Imana yantumyeho ntabwo yigize intuma ku banyamahanga bandi ahubwo yarambwiye ngo ni abanyarwanda kuko ahari yabonaga ibyo ngibyo ari bitegereje abanyarwanda ariko kuko Uwiteka we abona ibintu mbere bitaraba kugira ngo nibiba nukuri tuzamenye ko ari we wari wabiduhishuriye kandi Uwiteka icyo gihe abashaka ko twihana niyo mpamvu rero bene data mbasaba kugira ngo ubu butumwa mukimara kubwumva nimushidikanye ko atari ubutumwa bwanyu ahubwo ni Imana yabinyujije muri jye kugira ngo umunyarwanda uwo ari we wese amenye ko ubwo butumwa ari ubwe ashaka silanse y'ubugingo bwe muri Yesu kandi yishakira ubuhungiro ku Uwiteka kandi ntabwo ari amagambo gusa y'iki gihe kuko no muri 88 Uwiteka Imana yarabinyeretse anyereka abantu uburyo bagiye kuzapfa ariko ntabyo narinzi kubera ko nari ntarabona icyo ari cyo cyose muri iki gihugu giteye ubwoba nuko nari ndyamye nabwo ngiye kubona mbona ishusho y'inuma iramanutse ingeraho nyijya ku mugongo nuko ndamanuka ngera ahantu ku ruzi rwitwaga mwogo ahahoze ari ku gikongoro mpageze marayika arambwira ati mwana w'umuntu wabonye ibibera ku isi ubwo nahise ndeba muri ayo mazi mbona huzuyemo intumbi nyinshi mu mazi zuzuye nabonaga bisa nkaho ari mu kwakane kuko mu gishanga cyose hari huzuyemo amazi nuko nkimara kubikubita amaso ubwo bwaranyisha kuko byari biteye ubwoba cyane ubwo ndakanguka nkimara gukanguka ubwo bwakomeje kundya naho nakangutse ngo wenda mbwire nk'umuntu turi kumwe nti ibyo mbona nkabona ibindi biraje nkabona abasirikari benshi imbere yanjye ku misozi myinshi baragose buri wese afite imbunda yambaye gisirikari ari benshi bateye ubwoba igihe najya kugira ngo mbwire uwo turyamanye nkabanda bibuze ndakangutse ubwa gatatu mbona indege zuzuye ikirere nyinshi cyane ziteye ubwoba harimo n'abazungu narababonaga ndetse umuzungu yakuyemo umutwe aradupepera ariko nkagira ngo wenda ni inzozi zisanzwe nyuma yaho nabonye imisozi yose yubatseho utuzu twa burende ziriya babagamwe impunzi buri muntu wese atetse ibiryo atetse pate jaune atetse ibyo ari byo byose bitekwa kandi yicaye ntacyo akora imbere y'akazuke niko nabibonaga icyo gihe ndetse nange nabonaga ndimo ariko igihe cyarageze byose birasohora bimwe Imana yanyerekaga mbona byose birasohoye ndumva abanyarwanda bazi ko ibyo bintu byose byabaye abasirikari bagose igihugu hanyuma yaho indege zose zirwaga zizenguruka ikirere ndetse ku buryo aho narindi indege yanciye hejuru irimo umuzungu aradupepera mpita mbona yuko ari Uwiteka wampishuriraga ibigomba kuba nayo mpamvu nkimara kumva ubu butumwa nahise nibwira nti ahari Uwiteka anyeretse bya mbere nibi ngibi hari icyo ashaka kunyereka niyo mpamvu bene data rero ubu butumwa ari ubw'umunyarwanda uwo ari we wese ntabwo ari ubw'itorero runaka nta nubwo ari ubwo umuntu wenda uvuga ngo n'uyu n'uyu ahubwo n'ubw'umunyarwanda uwo ari we wese kugira ngo ubutumwa bwa bwakire ashaka silanse y'ubugingo bwe muri Yesu kandi ashaka ubuhungiro ku Uwiteka kuko yarambwiye ngo nta handi hari ubuhungiro keretse ku Uwiteka bene data ni nayo mpamvu akimpa ubwo butumwa yahise ampa amagambo yo muri Luka ibice 10 umurongo wa mbere arambwira ati dore abanyarwanda bihugiyeho noneho genda ubambwirira uti dore mwihugiyeho kandi ayo magambo yo muri Luka ibice 10 aravuga ati
Dore ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Nimwinginge nyiri ibisarurwa yohereza abasaruzi mu murima we. Nimugende mutitwaje feza n'izahabu, dore nimugende uko muri. Kandi mbatumye muri nk'intama hagati y'amasega, n'ukuri nimugende. Kandi aho muzagera bakabakira, ndetse muzarye kurya ibyo kurya babahaye. Ariko nibatabakira muzakunkumura umukugo wo mu birenge byanyu mwigendere. Ariko ndababwira ukuri yuko ku munsi w'amateka ab'i Sodomu ni Gomora bazahamwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icy'uwo mudugudu. Ukomeje muri Luka ku murongo wa 38 kugeza 40 haravuga ngo Yesu yagendereye Marita na Maria, nuko Marita atangira guhihibikana ashaka ibyo kuzimana ngo ariko Maria we yicara ku birenge byo yumva icyo avuga. Nuko aho bigeze Marita aravuga ati, none se Yesu ntibikubabaje ko mwene mama atarimo kumfasha imirimo? Nuko Yesu aramubwira ati, Marita Marita uriganyira wihugiraho muri byinshi, ariko ngombwa kimwe, kuko Maria we yahisemwe umugabane mwiza atazakwa. Nuko uvuga rero ko natwe ibyo duhugiyemo bidahesha Imana icyubahiro, arashaka ko tubivamo tugashaka silanse y'ubugingo muri Yesu, tukishinganisha kandi tukabona ubuhungiro kuri we, kuko yambwiye ko nta handi ubuhungiro buri. Nta nubwo ari ibyo gusa, ikindi gihe nanone Uwiteka Imana yigeza ntuma mu bayobozi bakuru b'igihugu, ndumva hari Abanyarwanda bamwe babizi yuko Uwiteka aho naho yarahankoresheje njya kuri Presidence antumyeho. Icyo gihe yantumaga kuri Bizimungu ku butegetsi bwe, kuko icyo gihe niwe wayoboraga igihugu. Amagambo yantumyeyo ndumva yarasohoye, ntabwo nabishidikanya ku Uwiteka ajya dutumaho kugira ngo twikebure cyangwa se tuve mu byo duhugiyemo bidahesha Imana icyubahiro. Ndumva ayo magambo ayazi, ndetse icyo gihe cyari igihe gikomeye kugira ngo ujyeyo, ariko kuko Uwiteka yari yabintegetse naragiye rwose, nta kibazo nagize naratashye, kandi Uwiteka icyo yari agamije kuri we cyarasohoye. Ndumva rero hari byinshi bihamya yuko Uwiteka ari we Mana igidukoresha. Nanone mu magambo yo kubara ibice 12 ku murongo wa 6 yaravuze aho Imana ivuganira n'abantu. Hari abantu benshi bibaza bati, ubundi Uwiteka avugana n'abantu gute? Ariko Uwiteka avuganira n'abantu mu nzozi mwiyerekwa, aho niho ajya avuganira n'abana b'abantu. Kuko hari benshi bazumva ubuhamya bakabujyaho impaka bakavuga bati, ariko se Uwiteka ahurira he n'abo bantu kugira ngo bavugane? Ariko ndagira ngo mbabwire ko abafite icyo kibazo bazasomaho ngaho mu kubara 12 ku murongo wa 6 kugeza ku murongo w'8, aho niho bazakura igisubizo, kuko Uwiteka ajya avugana n'abantu. Nabwo Uwiteka kivuganira natwe mu buryo bwo kumubona, ariko avuganira natwe mwiyerekwa, avuganira natwe mu nzozi, aho niho Uwiteka avuganira natwe. Ndumva rero waba afite ikibazo icyo ari cyo cyose, n'ukuri yajya asoma Bibiliya kuko niho yabona igisubizo. Kuko abantu benshi babibaza uburyo abantu berekwa, ndetse bakabijyaho impaka, ndetse bakavuga bati, Imana ivuganira he n'abantu, Imana ihurira he n'abantu? Ariko aho niho Imana ihurira n'abantu. Niyo mpamvu nshuti bene data rero mbingingira yuko mwashaka iyasiranse y'ubugingo muri Yesu, tukareka kwihugiraho mu bidahesha Imana icyubahiro. Ahari wabuhugiye mu gushaka amazu n'amamodoka n'imitungo, ukibagirwa ko ubugingo bwawe nabwo bukeneye asiransi y'ubugingo. Ahari wabuhugiye mu bindi bidahesha Imana icyubahiro, ariko shaka ibihesha Imana icyubahiro kugira ngo ubone asiransi y'ubugingo muri Yesu. Ahari ntabwo asiransi y'inzu yakubera y'ubugingo, ahari ntabwo asiransi y'imodoka yakubera y'ubugingo. Ariko nshuti mwene data, ndakwinginga kugira ngo ushake iyasiranse y'ubugingo muri Yesu, kugira ngo wibonere ubuhungiro ku Uwiteka. Kuko yarambwiye ngo nta handi ubuhungiro buri keretse ku Uwiteka. Nshuti rero mwene data, ushobora kuba uri mu rusengero, ushobora kuri mu itorero uvuga uti, ubasiranse narayibonye nta kibazo. Ariko ndagira ngo nkubwire mwene data,
aho mu itorero abajura babamo, aho mu itorero abasambanyi babamo, aho mu itorero abarozi babamo, abasinzi babamo, ariko nshuti mwene data, asiranse ni muri Yesu gusa, kuko mu itorero ntago ryaguha asiranse y'ubugingo bwawe, n'ukuri modoka ntiyaguha asiranse y'ubugingo bwawe, inzu ntiyaguha asiranse n'imitungo yawe, ahubwo ndakwinginga nshuti mwene data, kugira ngo ukimara kumva ubutumwa bwawe Imana yagutumyeho ndetse ukurure no kubuhamya wumve kandi urebe ko hari iki Imana ishaka kukubwira mu gihe nk'iki kugira ngo witegure kandi uhore uri maso kuko utazi umunsi n'igihe uzatungurirwaho na Yesu ubwe yaravuze ati nta uzi umunsi n'igihe nzazira ndetse nkuko umuntu atamenye igihe umujura azira niko Yesu azaza kuko yaravuze ati zaza nk'umujura muhore mwiteguye ariko uwiteka Imana ubu arahamagara umunyarwanda kugira ngo nawe ahora ari maso kandi yiteguye kandi yitunganyije kugira ngo atazatungurwa kuko ndabizi ko tuzatungurwa ariko uwiteka we ntabashaka ko hari ikidutungura kuko yaravuze ngo ntacyo nzakora ntabanje guhishurira abagaragu banjye b'abahanuzi kuko bihishwe n'iby'Uwiteka ariko ibyahishuwe n'ibyacu nayo mpamvu Uwiteka ahamagarira abanyarwanda kugira ngo barusheho kwegera Uwiteka kandi tumushake akiri bugufi kuko hari igihe tuzashaka kumubona kandi we atakidushaka reka rero twihane tuve mu byo duhugiyemo budahesha Imana icyubahiro maze tugarukira Uwiteka nawe azatugarukira dusaba imbabazi kuko aracyari ku ntebe y'imbabazi murakoze abanyarwanda n'ukuri ndenginga kugira ngo Uwiteka abafashe kumva aya magambo n'iyi mbuzi aboherereje reka dusenge Imana kandi Uwiteka abyumva ari mu ijuru aduha silence y'ubugingo Uwiteka Imana yacu Imana ishobora byose kandi Imana ikiranuka Imana yahozeho kandi zahoraho Imana igira neza ifite ukomera ifite ubutware n'icyubahiro Imana isumba byose n'ukuri ndi imbere yawe Uwiteka Imana kubwo ubutumwa wampaye kugira ngo mbugeze ku banyarwanda data dore ndi imbere yawe kugira ngo mbubwire abanyarwanda kandi abanyarwanda Mana reka amatwi yabo y'imitima nayo imibira zibuke kugira ngo yumve icyo uvuga kandi amaso yabo yahumure kugira ngo barebe kuko Uwiteka Imana ishobora byose Imana ikiranuka hatazagira n'umwe wiregura avuga ati ntabwo Uwiteka yadutumyeho ntabwo Uwiteka yatubwiye ngaho rero Uwiteka nyiringabo ndakwinginze waravuze ngo wabuze uwahagarara mu cyuho kugira ngo utarimbure igihugu ariko Uwiteka dore mpagaze mu cyuho kubw'abanyarwanda kugira ngo Uwiteka Imana imbabazi zawe zikomeze zitwikire kandi Imana ishobora byose ikiranuka ndabizi yuko udashaka ko hari n'umurimbuka aho gushaka ko twese twihana urakoze rero ngaho abanyarwanda bari imbere yawe utugenze uko ushaka kandi uko ushaka n'uko ushima Imana biba ariko biba uko niko nsenze nizeye mu izina rya Yesu.